Ndaza gutina makona ku mugoroba nagize amahirwe yo kujya kureba imyitozo y'ikipe bita Gasogi United ariko nari ngiye kureba n'ikipe bita Kiyovu Sport gato mu myitozo kugira ngo ndebe ku munsi wejo arabafana ba Kiyovu twawe uravuga batari ko se ni gute mutinyuka kudusereza mukavuga ngo turi ya Perugunga impamvu twavugaga ko ari kore ya Perugunga no kubera ko a Perugunga igiye guseleksiona abakinyi bajye gukina Interscore baba ari benshi kandi uvuye imihanda itandukanye kandi ukabona nabana Kiyovu rero yari bafite ari benshi niyo mpamvu twagacishije mu munsi wejo navuze ndireka ngiye kureba ndebe ko bayunguruye nagezeyo sanga basa nk'abarimo gusoza ariko nubundi sanga nta mazina ari madasanzwe baracyari babandi cyarimo abakinyi batoya beza nabandi bakuru beza cyokora bagerageje kuyungurura hanyuma ndebamo n'ikipe bita Gasogi Kiyovu naje nyigarukemo ikipe bita Gasogi rero ku munsi wejo nagezeyo nasanze mu bakinnyi baguze abahari harimo umuzamu wo mu Kameruni nabonye ntacyo atwaye kubera ko nabonye iminota mike cyane kandi urumva iyo batakinnye burya deka ngo birebe neza nubwo bakinnye Demeter bakina demarcage nabonye ntacyo atwaye undi mukinnyi nabonye w'umuhanga yitwa Moderi Akbar Moderi Akbar bavanye mu gihugu cy'u Burundi no mukinnyi w'umuhanga cyane Cedro numwe mu bakinnyi b'abahanga nabonye ku buryo navuga ko uyu muhungu namara kumenyera shampiyona y'u Rwanda yego azaba imwe muri taraze ikomeye muri shampiyona y'u Rwanda Moderi Akbar hanyuma ikindi namenye kuri ekipe ya Gasogi amakuru navanye ku kibuga nuko umutoza bita Alekirasa niwe mutoza mukuru nabivuze ubushi warabivuze ati abantu benshi babonye ko yasinye nka assistant coach ariko amakuru yo mu ndayisi nuko ari uzaba umutoza mukuru ndongera mbishimangire mbihagazeho n'amaguru yanjye abiri yego umutoza mukuru w'ikipe bita Gasogi United yitwa Alekirasa yego assistant coach yitwa Dusange Sasha yego umutoza w'abazamu baracyarimo gushakisha ntibarafatisha biracyaro hagati so ni imyitozo yitabire n'abakinnyi batandukanye nabonye ikindi nabonye mu musore bita Iragire Saidi bakunda kwita Kamba uyu ngo yakinye muri za Mukura akina muri za Lyon Sport akina muri Rutsiro uyu musore arahari rwose nabonye ashaka kuzajya kina na Imabure cyangwa agakinana na Richard wavuye muri ekipe ya Gasogi wavuye muri ekipe ya Gorilla niki umuntu yavuga kuri ekipe ya Gasogi United bakoreye ku mugoroba kuri Pere hanyuma ikipe bita Kiyovu Sport nari ngarutseho gato cyane nihute cyane mu bakinnyi nabonye ifitemo abakinnyi batobeza hatagira n'umuntu uza kubyumva ngo agire ngo wenda tari giye tuba dutebya rimwe na rimwe ducingiye ku kuba wenda ikipe yazanye abakinnyi bato par raporo y'izi nifite ariko n'abakinnyi bazo umupira ari nk'umusore bita Isao muri La Jeunesse umusore w'umuhanga cyane azo umupira mwinshi kuko nanone uburyo n'amakipe atandukanye za Mukura zari zamuhamagaye za Etoile de l'Est zari zamuhamagaye za Bugesera n'amakipe atandukanye uyu musore ni umuhanga ku buryo abayevu ni bamubona rwose bazanyurwa ni umusore w'umuhanga cyane nagize amahirwe kubona muri rya rushanwa ntabwo nari muzi undi musore w'umuhanga yitwa ariko we ni umufite experience n'umukinnyi mukuru yitwa Gakuru Matata kinaga muri ekipe ya Rutsiro yakinyiraga no muri ekipe yari intizanyo ya East Kigali hanyuma undi musore yitwa Bogota musore w'umuhanga cyane w'umuwinga nawe n'umusore w'umujinero wa ikipe ya Kiyovu Sport nawe n'umuzima hanyuma ikipe ya Kiyovu Sport yerekanye uwo bita Niyonzima Olivier Sefu Kamanaro ku munsi wejo bari bafite ubwoba bukomeye cyane ngo Rayon Sport irapapuro uwo bita Sefu ubwoba bukomeye cyane ngo Rayon Sport iramupapuro n'ibindi bitandukanye ku mugoroba uwo bita General Perezida wa Kiyovu yampamagara ambwira ngo abariyo ntibari kwidoga ngo baradupapura Sefu arambwira ngo Rayon Sport Sefu nayikinira uzabitangaze kuri mikoro uvuga ngo General ntakiri perezida wa Kiyovu Sport atabariyo nibo byagenda gute umuntu bita Sefu ntibamutwara ku mugoroba rero bacima ka Kiyovu Sport bahise berekana ifoto bita General ari kumwe n'uwo bita Niyonzima Olivier Sefu arimo arasinya ya arimo arasinya ni inkuru twabrekinze ku munsi wo kwa gatanatu nuko Sefu n'igitambaro kiri ku kuboko kwiwe ako nanone turebe mese ninde wakambara ambandi ubwo sare watinyuka kwa mara igitambaro Sefu arira nawe eh ndi kureba mu kibuga cyose Frodo wari se Frodo wari ntibyashoboka kose urumva bishoboka Kiyovu abakinnyi basigaye Sefu rero bamwerekanye nk'umwe mu bakinnyi umuntu yavuga ko banaguze umukinnyi mwiza mukaseri mwiza umukaseri mwiza ni numwe mu makaseri beza b'abanyarwanda rwose niwe wa mbere ni nawe wa mbere nta watinye kubivuga wenda byakwanga kubera ko ari umupira ariko niwe mukaseri kabisa ku rundi rwego hanyuma Kiyovu Sport ikindi nyirango
twagiye tugaruka ku bandi bakenya yisinyisha barimo ba bagiye bumvikana barimo ba ubita ba Obedia nabonye harimo n'umukongomani w'umuhanga cyane nawe bazanye so bivuze ngo Kiyovu Sport imeragenda yubaka umunsi kuwundi bashaka abandi bakinyo bashobora kuza kwiyongera kuri bagikazindu undi mukinyo uvuga muri equipe ya Kiyovu Sport yitwa Emmanuel Arnold Okwi sanisa na washobora kurangizanya n'ikipe beta Kiyovu Sport akagaruka yantwara yo yabishobora kongera kugaruka se Kiyovu Sport yabiciye impaka Kiyovu Sport generali n'umuntu bita Venari ko baba okwiraje kubura umutwera okwiraje azengereza amakipe okwi ni muzima aragenda Emmanuel Okwi yongeye kugaruka rero bamwumva ikipe Kiyovu Sport iri mu biganire n'umusore ikipe Rayon Sport yifuzaga ariko byageze aho ngaho Rayon Sport isa nk'ibivuyemo kubera ko basaga nk'abujuje nubwo batarabivamo ijana ku ijana ariko Rayon Sport bageze ahantu basa nk'ababivuyemo yitwa Richard Kirongozi Bazombwa bakunda gutazira zozo afite kontre ya Bumamuru uyu musore Kiyovu Sport muri kubitugu bikomeye cyane barifuza kuba bamwegukana gusa twabigarutse mu nkuru zacu twagiye dutangaza nuko Rayon Sport yageze isa nkaho ibivuyemo kubera ko yabonaga yamaze isa nk'imaze kuzuza ahubwo bari barimo gushaka umwataka n'undi muntu wo muri Mediane mu gihe bamubura nibwo batekereza kuri Kirongozi ariko amakuru hari meza ku bayovu nuko uyu musore ashaka gusinyira ikipe ya Kiyovu Sport ngibyo ibijyanye n'urucanca hanyuma tuvuye muri ekipe ya Kiyovu Sport twerekeze muri ekipe ya Musanze wamenya makuru yo muri ekipe ya Musanze ekipe bita Musanze yamaze gusinyisha umuzamu w'ikipe y'igihugu ya Gambia yitwa Majujobe Modu ni Modu Jobe uyu nguye akaba yamaze gusinya kontra muri ekipe bita Musanze n'umuzamu abazamu w'abanyarwanda ntibagiye ko buri soko ariko rero niba APR izanye umunyezamu umunyamahanga Rayon Sport umunyamahanga Musanze umunyamahanga Polisi umunyamahanga nyeza mu Banyarwanda bitonde cyane ibintu byakomeye cyane abazamu batandukanye hanyuma twihuse cyane tuvuye muri ekipe bita Musanze iri mu biganiro n'abandi bakinnyi batandukanye barimo ba Ishimwe Sarehe abakinnyi batandukanye barimo ba Turatsinze Joni ariko barimo baramurwana na East Kigali n'ikipe bita Etoile de l'Est amakuru namenye nuko yaraye ingoma ashobora kuzurangizanya n'ikipe bita Etoile de l'Est ariko Musanze yaramushakaga cyane ndetse n'ikipe bita AS Kigali n'umusore wavuye muri ekipe ya Polisi kubera kudakina arabwa ati nyendifuza kugenda rwose hanyuma ikipe bita Etoile de l'Est yaryamanye uwo musore ntabwo iramusinyisha yaraye ingoma ashobora gusinya umunsi ikipe bita Etoile de l'Est yarayisinyishije abakinnyi babiri yarayisinyishije rutahizamu kuva muri ekipe ya Rukinzo FC mu gihugu cy'u Burundi yitwa Akizimana Titie umwe mu bakinnyi b'abahanga nabonye muri ya mikino y'agaciro yakinaga ikipe ya Damuro Amoro yarasinye muri ikipe ya Etoile de l'Est hanyuma bacinyishe n'umudefenseri bita Fisto w'umurasta fita marasta nyine kuva muri ikipe ya Mukura nawe yarananwe n'ikipe ya Mukura aza gusinya muri ikipe ya Etoile de l'Est ngibyo bijyanye na Etoile hanyuma yitwa Kwizera Olivier Amadi de Black yarayifashe iyo bita goalkeeper yarayifashe iyo bita Volcano yerekeza Kampala na Mirembe amakuru hari nuko agiye gushaka ibyangombwa byo kwerekeza mu bihugu by'Abarabu umwe mu bantu bari bamutwaye niwe wambwiye te Olivier ndamutwaye yicaye ku ntebe nimero 17 ashaka n'uburyo amwinyuza mukubita ifoto amuturutse mu bitugu Olivier arayerekeje Kampala na Mirembe harabibazaga ngo aracyari mu Rwanda cyangwa ntari mu Rwanda yego arahari ahubwo arafashe rute mu muhanda modoka y'ubutaka yerekeza i Kampala. Kampala na Mirembe yaviriyemo Kampala komeza ajya gushaka ibyangombwa hanyuma reka twihute cyane tuve muri ekipe ya Etoile de l'Est twerekeza muri ekipe bita Police Football Club irabarizwa mu karere ka Rusizi iyi ekipe ku munsi wese ariko Police yaciye impaka aya niba guca impaka niba ari kwerekana ko iyi kipe nta gikombe yatwara nta gikombe yatwara Polisi rwose nubwo Vandame ubizi ko Polisi nyemera ariko nta gikombe ku munsi w'ejo Polisi yahagurukanye abagande batandatu bagiye mu igeragezwa Polisi ni ikipe yo kujyana abakinnyi mu igeragezwa ibi bintu bikora amakipe nka za Kiyovu za Rayon Sports zidafite mikoro ahagije
ama ikipe nka za mukuru zidafite mikoro hagije ariko polisi n'urwego rwa za APR baba bafite ikigega bakuramo amafaranga ibaze batandatu babagande bazanywe na Sam Timbe bagiye mu ngeragezwa bagiye kumara n'icyumweru na polisi iri bava bakora igeragezwa hanyuma ngo mashama bashimari bazafata iyo kipe irashaka igikombe bafande ntimutume mashama igikombe mwamugiye kumurenganya mwaba mugiye kumutuma amata ku kimasa ntibibaho ntago waje mundi polisi ni ikipe kaguza ibizina biremereye bizwi bikomeye haya mazina ubona za Rioza na za Perez iri kumano na za Kiyovu wari rugutina mu makona kandi hari safe uri gutinda hari ba Bedi nabande cyukora numvishe ngo barimo kwipima kuri Abedi barimo guhatana da yego urumva ngibyo ibijyanye na ibijyanye n'ikipe ya polisi hanyuma bakiriye uwo bita Rukundo Onesime umunyezamu w'ikipe y'igihugu y'u Burundi yarageze saa 3 z'ijoro nibwo ya joinings abandi muri camp wari Rubavu niwe mukinyo munyamahanga wenyine ikipe ya polisi maze gusinyesha imaze gusinyesha imaze kwibikaho kwerekeza muri ikipe bita Lyon Sport iyi kipe ya Leo ku munsi wejo hiyongeremo abakinyi batatu bari bamaze iminsi badahari basanga abandi mu myitozo barimo Musa Esenu bakunda kwita Simba yitwa Aruna Majariwa Kibambasi igishitsi uyu umutingito nimero 6 ku munsi wejo yakoze imyitozo ariko ngo afite tushitabaho nta kibazo na kimwe n'umukinyi wa equipe Lyon Sport kandi azakina Lyon Sport yego rwose n'umukinyi baguze miliyoni 20 n'eshanu amakuru dufite uyu mukinyi wa Lyon Sport nta kibazo na kimwe rwose azakinira Lyon nta kabuza hanyuma undi yitwa Youssef Rabu munsi wejo yageze mu nzovu ngo akajya agashimashima kwa kundi ndoje ravuga hanyuma yitwa Rafael Osalwe Olise nyuma ko Lyon Sport imubwiye ngo ntituzakomezanya imwima nitiki yarafashe rutemekirere wenyine arizana kumbaraga avuye Nigeria ngo aje guhangana na Lyon Sport mu biryo mu biro byayo yitwa Ojera Nabare barahagera uyu munsi